Ibintu biraza kugwamo ra, inzara iki? Noneho n'abantu ntibagitanga n'ibiraka. Umuntu uramubaza ikiraka ngo ntacyo afite, wamukorera akakwambura. Hasi n'ibigoryi nabyo dukorana, ikintu urakibwira ngo ntikijye kwiga, ngo barafashe, ngo nasanze ngo boro bayihinduye. Manze mbaze cyane uza nimba mana yanjye. Niyo salo ese mani, reka nkubaze, hano wagiye kwiba byagenze gute? Ngo baragufashe. Cyakoze mani, reka nkubwire, uri igicucu, uri igicucu. Umuntu w'umugande akunanira kumwiba gute? Umugande udafite n'ubwenegihugu. Umva rero mubwire, ngira ngo mwarambwiye ngo ntabwo nzi kwiba, ngo ibiki n'ibiki. Aka kanya ndi inyuma y'inzu y'aka kanya ubu turi kuvuga, sinzi no gutinya ngo ndavuga cyane abyumve, dore ko atumva n'ikinyarwanda. Ngiye kugenda mwibe, wumva nta kintu ndamusigira, ariko kwibana ubwenge ntabwo ndi bugende ngo nterure ibintu byo mu nzu. Ni agatelefoni gusa, ndabizi afite agatelefoni gahenze, leta nkatwara, kandi nta n'umuntu uzankurikirana. Aho uri ikigoryi imana ijya ubyemera. Ni gute ujya kwiba umuntu ngo aragufasha? Agufasha ate? Ese ntabwo uba wateguye? Hmm? Imbwa gusa. Sawa waba, ndetse maze nkurikiranye gahunda zanjye mani, ndisonze. Sawa sawa, kupa dore ngewe amatushe yakwame. To be mumu. Sawa. You think say you dey wise. You are a mumu man. Uyu muntu mwibe mureke, ariko se ko shonje, ninamwiba se ndabaho gute? Kamwibe isi iratangiye. Mtu wanyitaye simu noha. Jesus! Jesus. Konkana naye tabora kwejo ndizine mu telefone iyi God simu have yanjye. mercy upon us. Ah, naye tabora kwejo ngeze mu telefone pe. Umuntu umpamagaye ni umunyarwanda. Banange ati mazimu embera. Konka ati bantu namwe kurabera byerekeye na ya lisiti, noneho ya lisiti kankora cyo kubanza ngende nywe hati nyimanze na narebe ibyo twahandikireho, hanyuma nkurebere niba rya lisiti. Konka nywe ninyuma nimbasa kuterera isimu ninyisha kusobanurira ukuntu uko bigenzire kakurebera ha lisiti kubari. This man. Sawa. Our mumu not too much. Forget about it. I don't want peace. I want problems always. Gisiga no hanze. Uyu niwe wabananiye kubiba, kanze nkwereke. Ubundi injiji nizo zibwa. Ubundi abanyarwanda nzongera kwiba, kamanze n'iryo agaselfie ndebe ko ikora. Sane ikosa rimwe mpita nkwiba, ikosa rimwe mpita nkwiba. Wanga we uranyiba, kanze mwereke sha hasi hasi sha. Ni urashaka no kanze mwereke sha. Oh no, urabanga. Ushaka no kumvisha imbwa? Oya, ushaka no kumvisha imbwa? Ushaka no kumvisha imbwa? Ushaka no kumvisha imbwa? Sha, kanze mwereke. Ngaho mbwira ukuntu wari umeze. Iyi telefoni yari isoni, ndavuga ni kubera umutima mwiza nigirira ko nari ngeze iwawe, ndavuga ngo kanyikuzanire. Ibyo by'ubujura ubizanyemo? Ariko rubanda mugira muri abanyabuntu ye. Ahari shana si wamenya ibyaguteye. Uyu mugabo ari gatikira. Yewe se, uzi uburyo nkozemo? Mwebwe rero, kubera ko muri aya ba diaspora ntabwo muba muzi gahunda zacu, twebwe nari nyikuzaniye kubera yari isoni. Ngaho zana iyo telefone. Uri kurebamo iki se? Memory card yanjye irihe? Ah. Ibyo ndi kubwira ntabwo uri kubyumva. Ubukene nabwo buzakoza abantu Memory isoni. card yanjye irihe? Memory card wowe wigeze utunga Giga memory card? 32. Amezi yose umaze ahangaha ucuranga ucuranga, ko narakumva. Uti? Ko numva gucuranga radiyo. Ngo amezi? Ibyo bya memory card. Vuga ngo imyaka sha. Sha. Nta soni. Vuga ngo imyaka maze ncuranga memory card muri iyi telefone yanjye. Radiyo, memory card. Radiyo. Abantu mwagiye mureka kwifuza. Radiyo ibiki? Memory card ivuye he? Urava hano uyimpaye. Ntabwo rero uwo muntu waguhamagaraga, ariko si umuntu aragira. N'ubutayimaye turayiguranamo uyu mupira. Butware, butware sha. Butware, njye ntabwo njya butware. N'isoni. Butware. N'undi munsi sha. Butware. Kuki utwaye koko? None se man, umupira wanjye ese? Ibyo byose ni ukuvugisha iki?